Neza. Wabaye iki se ko umuntu ufite Mabera neza. Bimeze bite? Azi ko warakaye, usigaye uhora urakaye, ikibi cyawe. Ni ikihe kibazo? Awe. Bwira ibyishimo ufite hano ariko. Banza umubere. My husband, are you good? Si ko warakaye? Ngiye mbwira, mbwire nyine impamvu wishimye. Wishimiye iki? Deri, ntabwo wibuka iyi tariki? Itariki? Ntabwo ukinyitaho, aya. Oya. I Nyibutsa. understand. Bari nyibutsa. Banza umubere. Se ko ntabwo ukimobera ubishaka, mfata. Okay. Ngambwira. Bye. Soma. Soma, soma izi tariki yega warabikoraga iyo zageraga. Ngaho nyibutsa rero. Nyine se ntabwo wibuka ko uyu munsi ari bwo wambwiye ko nkunda? Tariki 18. Ah, ntabwo nabyibukaga kabisa, mwana yanjye. Nyine ni struggle, ni ibintu mba nirukamo nyine mu mutwe. Okay, ngambwira, tumaze imyaka ingahe dukundana? Imyaka 30. Jesus! Ufite ingahe? 50. Oh. Mu mutwe umaze kuba umukecuru. Ah, mbwiza ukuri. Imyaka 5. Ibaze nyine mu myaka 5 yose dukundana, njye nawe ukaba.